Mabuja, nakwitabye mabuja. Meze neza. Urimo gukora iki? Nari ndi mu masuku. Vuba hari ahantu ngiye kugenda. Hari umurwayi uri kwa muganga tugiye kugemurira. Ese mabuja, niba ugiye kugemura buriya biraduhaza. Bitaduhaza se? Za nyama wari warumye naje ihita nzibiza none zatubye, kandi gapapa yahengereye ndi mu masuku nabaziryaho, none igihe mbonye hasigaye umupfa gusa. Urabeshye? Ikiro cyose cy'inyama. Umva nakubwiye ngo zagiye ziratuba, kandi gapapu nawe yancunze ndi mu masuku aragenda atora, none mbonye hasizemo ariko niba ari zo kugemura n'ubundi abarwayi ntabwo bakunda inyama mabuja. Buriya abarwayi kubera baba barembye ntabwo inyama bazibasha, ahubwo birira agafu. Umupfa buriya niwo ubafasha abarwayi. Mbabarira, ureke imikino ndakwinginze. Oya mabuja, ntabwo ari imikino, ibyo mubwira ni ukuri, ibyo mubwira ni ukuri. Ntabwo byashoboka. Umva rwose niba ari abarwayi biroroshye, n'ubundi abarwayi bikundira umufa rwose. Baba agenda ujye guteka sha, ugabanya ibyo ngibyo. Kandi ugere vuba ndashaka kugemura byihuse. Ntacyo ubwo ngiye kugenda mbikore ubwo. Uretse mubanza n'itara. Allo? Oui. Bamwimuye. Ese yararembye cyane ku buryo bamwimura? Yagiye ku bitaro bikuru. Okay, nari ngiye kumugemurira ndi kubwira akadogo ngo tumutekere vuba tumugemurire. Ngo reka ndebe ko nabohereza bitanga umugore imbuto nta kibazo. Sawa. Mabuja ntabwo nkigemuye. Genda muswa. Aho uteke, genda uteke inyama nasiguze. Ndabona kari agapfa kari gasigaye nanjye reka njye kukimena. Kado ntukajye ukinisha kandi umaze kumenya. Mabuja reka mbigire vuba vuba ndaje. Umaze kumenyera ndaje nkwirukane. Ndabitungane. Ntangiye imikino mbabarira. Mbabarira. Reka mbikore neza mabuja. Sangira vuba nanjye nari nishonje. Sawa sawa sawa. Sawa. Nigenje gapapu yagiyeho uno munsi ra ntawe ngize mbona yatarabukiye none. Sebe. Ibyo ni ibiki mbona gapa? Ngiye kwiga hanze urakangiza amashuri. Burya nakubuze wagiye mu kabari. Ngiye mu kabari. Yamaze sha. Ikizima ni uko nkora akazi kanjye neza. Narinze hano kubika ibanga rya bora. Ariko se gapa ko nari nkuzeho ibintu byo gusinda ubyihaye ute koko? Namaze. Amafaranga yo kubika ibanga utayanywereyemo ngo wisindire wayamaze iki? Ubitse ibanga ry'umukire sha wifitiye amafaranga ugire amahoro. Ubitse ibanga ry'umukire? Iryo banga ni irihe se gapa? Oya. Iryo banga ndi kubwira nta ndibwa rwose byanabereye njyewe ndi kubwira iryo banga. Nta bandi nimba ngiye mbanze mbikubwira bamusenze. Utazajya ubona umuntu yanyweye ngo iryo banga ni iki. Ibyo se nibyo wagakwiye kumbaza wamuginga. Ariko se gapa ubwo Mary wawe koko arabizi ko ibyo bintu wabitangiye. Reka nkubwire nibanze kurimbwira n'ubundi ubwo watangiye kujya mu kabari nzaba ndeba ko utazaritsindamo. Ubundi se ubwo iyo unywa nkeya ukareka gusinda bigeze aho? Ibyo se birakureba. Iyo nzisinze hari izo wamuriye. Mbitse ibanga ry'umukire, akazi kanjye ngomba kugakora nkarenzaho kubika ibanga ryanjye rya bosi nayansoreye, ibyo byo ntushaka kubyihorera. Aha sha gapa reka nkubwire. Ese ubundi wajya unywa izisengeye mwana? Izisengeye? Device? Aha. Akira nyengurane igiye kwiryamira kubwo bugambo urimo urakomeza kumva. Ibiro mukinguriro uryama ariko ibyo bintu bigabanye mwana, dore genda ube wirambitse ndabona n'ubundi uzakwisha. Bite se Kado? Ni fresh, ni fresh, ni fresh. Ase Kado? Nyakobuje arahari? Arahari ariko yatubujije kumubyutsa arananiwe arimo araruhuka. Nase wamugutuma? Niba bitaremereye nk'uyu muzigo ngiye kuzana nta kibazo nabikora. Ahubwo se uwaguha namba yanjye noneho nyokobuja na sobuja bawe bajya kugendana ukampamagara nkabisabira lifuti ko nakugurira agafanta mwana. Ibyo bintu ko numva bigoye. Ese kugafata ndakaratara kujya ungurira. Bigoye gute? Biragoye. Birakomeye ibyo bintu ariko ntacyo nge najya nkutumikira. Okay, noneho reka nyiguhe. Ubundi ujye ubinkorera mwana nzagura nta kibazo. Ariko rero sinzi impamvu mabuja atakubwiye. Iki? Imodoka yo muri iyi minsi nayihari. Ese sente yawe umutindi bigeze aho ngaho kuki atambwiye kandi turi inshuti? Imodoka muri iyi minsi rwose nayihari. Wiki? Byagenze bite? Nta imodoka yo ntago nzi ikibazo yagize ariko nayihari. Hari ikibazo cyabayeho. Ntago nabimenye. Sinyibana rwose. Nigeze mbimenye. Ahubwo se sha reka nkwibarize amakuru. Wa mukobwa watekaga aho ngaho iwanyu yagiye ko ntakimubona. Aho ngaho nta kintu nagutangariza. Iyo nkuru yo iragurwa. Kagiriwe. Bikomeye cyane iyo ngiyo iragurwa niba uyishaka wowe ahubwo shoramo amafaranga. Iyo nkuru nyikugezeho neza cyane. Sha wambwiye bike basi. Umva ahubwo uri muranyereza ibintu. Umva ibintu nari ngiye kuzana ikuninza reka nigende. Oya n'uburetse gatoya, uretse gatoya. Ngo nta gihari. Umva nta gihari ariko uri kugira ngo nyiguye. Njyewe uragira ute? Urabara. Noneho cyo nshaka ni pesa. Ugiye wenda mwenye mari yanakuvunira umuheto. Nzagaruka iyo nkuru. Umva wowe nta kibazo wowe uzandebe njye nzakumenyera. Sawa nari bishe. Sawa.